Abakurikiye Soloamu TV, Imana ibahe umugisha. Ndabifuriza amahoro n'umugisha bivuye ku Mana. Ubuyobozi buraryoha. Impamvu Imana yirukanye Satani mu ijuru ni ukubera ubuyobozi. Birangira irambwira ngo Satani yashatse kwishyira hejuru, Imana yereka Satani ko ari iri hejuru, imwirukana mu ijuru, irabwira, imujugunya mu isi, iravuga ngo: "Wasugushije ishyano kuko umanukiwe n'umwanzi." Iraje irahindukirwa abamarayika, irabwira ngo: "Mwishime, muririmbe, munezere ko umubi abakuwemo." Intebe iraryoha. Ntabwo Imana yashakaga yuko Satani yazayisimbura cyangwa se ayishyira hejuru. Ubuyobozi buraryoha. Wowe uri ku buyobozi, menya ko buryoha, kuko n'Imana burayiryohera, ntiyakwemera. Niyo mpamvu ibirangira irambwira ngo ntabwo izi Imana, izi Imana iravuga ngo ntabwo izigira yemera ko izina ryayo ritukwa, nta nubwo izigira yemera ko icyubahiro cyo gihabwa undi. Wowe uri ku buyobozi, ntuzigere yemera ko icyubahiro cyawe gihabwa undi, kandi ntuzigere yemera ko izina ryawe ritukwa kubw'ubuyobozi bwawe. Kunda ubuyobozi bwawe kandi ubuheshe agaciro.